umugabo ufite amateka atangaje n'urugendo rwihariye ukwe muri politike, kuko yinjiyemo mu buryo busa n'ubumukwiririye. Nigeze na rimwe naryama byibura ngarote yabaye umunyapolitike. Icyo kintu kitabaga muri gahunda ze, kuko iyo yari yarirunda umurimo burundu mu buhinzi bwese ari wo mwuga akora. Ariko yaje kwisanga muri politike kuva mu nteko ishinga amategeko yabaye mu myaka isaga 14, ahavagirwa guverineri w'intara y'amajyaruguru. Nyuma yaho aza kugirwa minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu, umwanya wamushyize ku gasongero kuruta ibindi byose yagezeho ari muri guverinoma. Mu mirimo ye muri guverinoma yakoze akazi ke neza cyane, ariko kandi nk'umuntu yanagiye arangwa n'amakosa amwe n'amwe nawe ubwe yiyemerera, yanatumye rimwe na rimwe anahagarikwa ku mirimo ye. Kuko nk'ubwo yigeze guhagarikwa ku mwanya wa guverineri, ariko nyuma yo gusaba imbabazi umukuru w'igihugu yaje kuzihabwa asubizwa mu nshingano ze, ndetse nyuma yaho azamurwa mu ntera aribwo yagizwe minisitiri nyine. Ni ibintu n'ubu agishimira umukuru w'igihugu.